Ikaze mu gikoni cya Udahogora. Uyu munsi tugiye kwiga uko umuntu ashobora gutegura isosi y'inyama z'inkoko mu buryo busanzwe bworoshye. Murabona ko izi ni inyama z'inkoko zari zitogosheje, hanyuma rero ukagenda uzishyira nyine ku ipanu ku mavuta make cyane, kubera ko nazo ubwazo ziba zifitemo amavuta karemano. Hanyuma rero wirinda gukoresha amavuta menshi kugira ngo bitaza kubiha. Hanyuma rero ugatangira nyine ugakaranga za nyama twari twatogosheje. Ukomeza kugenda nyine ugaragura, ukareba yuko ano mazi muri kubona agenda asa nkaho agabanuka, zisa nkaho zigenda zumuka. Gusa kubera ko izi nyama ari za nkoko za kijyambere, wirinda kuzigaragura cyane kugira ngo zidashanguka. Nyine uziteka witonze gake gake, ukirinda kuzikozamo ikimamiyo cyane. Rero turashyiramo na cayenne. Cayenne ni ikirungo nkunda, ushobora kugishyira mu nyama, ushobora gushyira mu biryo bisanzwe by'imboga, mbese ni ikirungo cya passe-partout. Hanyuma ugakomeza nyine ugenda ugaragura. Kubera ko ari isosi tugiye kurisha ubugari, ubugari mubona ko waba ushaka isosi iryoshye ariko itarimo ibikabyo byinshi. Rero ibi ni ibitunguru, tungurusumu, puwavuro z'umutuku ndetse na puwavuro z'umuhondo. Hanyuma rero ukagenda ukabishyiramo nyine, ukagenda ubigaragurana na za nyama. Ntabwo bitinda gushya kubera ko izi nyama z'inkoko ziba zoroshye pe. Rero turashyiramo na ka magi kamwe, aga cube magi kamwe, ugakomeza kugenda ugaragura. Uramutse ufite chicken masala niyo washyiramo mu mwanya wo gushyiramo magi. Nyuma rero turashyiramo n'izi seleri. Seleri ziraryoha mu gasosi ushaka kurisha ubugari. Hanyuma dushyiremo na sauce tomate. Impamvu ntakunda guteka inyanya cyane muri izi nyama z'inkoko ni cya kindi nababwiye ko ziba zoroshye. Iyo wazitogosheje ziba zamaze koroha, ku buryo nufata umwanya wo kurindira ko inyanya ziza gushya zigahwana zikabyara isosi, inyama zishobora kuba zashangutse cyane. Niyo mpamvu rero ushobora kwikoreshereza sauce tomate, cyangwa se ugakoresha inyanya wamaze gusya, nabyo wabikora nta kibazo. Hanyuma rero kugira ngo ntibibura gato se ngo bishye, ntabwo biba bigoye, ni ibintu byoroshye cyane. Iyo umaze kubona ya sauce tomate imaze gushya yafashemo muri zino nyama zose, ikiba gisigaye ufata ya mazi twakoresheje dutogosa za nkoko ukayasukamo. Gusa hari abakunze kuvuga ngo izi nkoko ngo zikunze kuba zifite ngo umwuka utari mwiza, ngo ibiki. Wenda wumvise zifite umwuka utari mwiza, iyo sosi wayihorera ugashyiramo amazi, ariko nta n'igihe iba nta kibazo idafite oderi mbi. Hanyuma rero ukareka isosi igatogota neza, nuku nguku ishya imeze, ubundi ugahita wishyiriraho n'ubugari, ubundi ukaryoherwa cyane. Urabona ko biroroshye kandi bitwara umwanya muto. Ndabashimiye cyane kuba mwakurikiranye uko twateguye ibi biryo. Reka tuzabonane ubutaha. Mwari kumwe nanjye Udahogora Vanessa. Peace, bye bye.